kankusi. Kankusi we. Eh, tinde no ari ko nshaka. Kankusi we. Aho cyane ntibanga byatanje komera cyane. Eh. Amakuru y'iminsi se. Meza. Eh, ariko nawe wanza arunkumbuye. Wakwereka. Wari urukumva ko tuza guhurira hagatima kari gutera neza. Numvaga ibicuro irimo biri gucura. Sangiye wakwiyumva nubwo bwose nkubonye nari ngukeneye ariko nawe ntabwo ndi mu bihe byiza pe. Umva ndi mu bihe by'agahinda umugore yarantaye Beatrice yaragiye ubu ndi njyenyine mu rugo. Urumva ni agahinda gakomeye. Yagiye he? Yarahu. Kuri njye ni ibisubizo ahubwo. Wumva rero nashaka azagweyo nashaka ntazagaruke. Ufite ikibazo cy'umukankusi simpari. Hari ikibazo ubifitemo? Ndahari ntugire ubwoba rwose. Ahubwo mana we ubu njyewe umutima wanjye urakeye byakeka kwimbangamira. Kuko se? Nashaka azagweyo rwose. Urashaka kuzajya twibane. Nta kibazo gihari rwose ukugeneye mbone noneho nta nicyo wikanga nanjye unsure. Ufite ikibazo ki? Yose unkigarurira unyigarurira iyagenda ndahari niho wari uhombye ariko ubu ndahari wese kandi nubundi turi ba mwana w'umukara cyane rwose ntiwangara atadusurana nka ba mwana sinabivuze se ahubwo agira ngo njyane ngurira agacupa ariko inyota yawe nani ya kera ugenda ngurira agacupa sheri naho ibindi byose ni icyacu mara yanjye umva pega mukazi kigasubizwa wewe Wowe ko mbona mpagarika bite byawe? Ese hari ibite byawe? Ni byiza nayo. Ko mbona se ufite? Ko mbona ufite amarere cyane? Amarere? Ntajya rwose ntayo. Habwo se amakuru y'iminsi? Amakuru yanjye? Cyane. Ni meza. Umeze neza? Meze neza nk'ari byo. None se uruka gusura Mutesi? Mutesi? He Mutesi. Mutesi wahe? Mutesi mukuru wawe. Ntabwo umuzi se? Nimba musura se bigende bite. Cyari wagabanyije amarere tukaganira. Okay, Mutesi ntari nta kintu nifuza kumbaza kuri Mutesi. Ndakubaza kwine ameza niba ujye ujya ahubwo amana yanjye. Na kwine umuzanyemo rero, na kwine umuzanyemo. Ose mugabo. Na niyo mpamvu itumye ngwagarika hano kugira ngo baze amakuru ya kwine. Okay, reka mbanze nkubaze. Amakuru yanjye ni meza. Kuza umbaza ngo gusura Mutesi ngo kwine ngo amakuru yiwe gusha ku ntego mbaze icyo mbaza ngusubize ntari na kubajije ngo kwini ameze neza kwini ameze neza so mbaza ibyo ngibyo bundi urindi mbese ntago wamenye niyo mpamvu twitwara gutyo ntago nakumenye pe yowe ni marene wa Mutesi eh ese burya ni wowe urabona ukuntu wari wigize numvaga marene bamuvuga ariko reka nkubwiye nubwo ngusekeye Urana ko mpa tugira umwana buriye. Namugize utese kandi. Kwine wabonye ikintu yahindutse. Se nawe ibyo warabimenye. Ujye umuraza ngo adakarabye ukamuraza atariye. Ese ubona akantu kangana kuriya ko kwagafata nabi bikagukondera. Umva ari ibyo byarabaye ndanabyemera byaranarangiye nabisabiye imbabazi. Niyo mpamvu nari nkubashije niba ameze neza. Okay, kwine ameze neza Mutesi ndamusura rwose tukanaganira mukuru wanjye rwose. Tubanye neza turakundana hari ikindi mbaza cha nta kindi nkubaza pe urakoze kuri ayo mukuru meza umpaye unsubirize kwini nugerayo eh ndamusuhuza sawa merci wabona uko ugenda n'ubwiza bwa no kuntu hatugira uyu mwana nakeka ko n'umutima yikusi sha jone n'ukuri ko imana nongeza haga ku buryo none ndi kubura ni fari ya desa yuko yowe sha ibi bintu ntabwo naza kubivamo ariko ndibutse wa hari iki gikire tuziranye cyakimere nacyo ni gisinzi kwa kambanda njewe ngiye gupanga uburyo nagenda ngiyeyo ngiye kubaca akazi nawe njya mbona yiyirirwa mu tubare ateza abagabo nzagenda mu kubita imisitari nk'uko njya ngenda nshuka ibindi bimeri ndebe yuko naza mutsimba umuzigo mana yokoyo we ariko iyo gahunda niyo kangende njye kwa kambanda nindangiza
simbura boro mpatsimba sha kabisa kabisa mhm subuse takibari yose se ntabivamo wenda nabona nk'ikintu cyasenkise kuri kose reka ngende reka ngende Karibu mujyana. Ramo mama kingiwe. Suraho neza. Yego, komera komera. Komera cyane. Ese shimwe. Hayi mbaza. Cyo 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 kingi nuko wakoze se? Yarakoze aho watinze kuza kumureba. Ni byiza pe. So gutinda ahubwo. Yego yego. Yabaye umusore. Ari gupima ibanga benga aho ngubu. Yewe ndabo ni nayo nagiye kumukingiza urwa meza abiri n'ice. Yari yapimye ibiro bitandatu. Yewe ni byiza pe ni byiza inama nakugiriye warabikurikije narayikurikije pe uyu munsi inshuro nyinshi yego sirenga umunani ku munsi ahubwo se muga nyine hari ikibazo cy'amatsiko njya ngira buriya konsa umwana ngo urifashe ufashe ibere iyo umwongeje utarifashe bigenda ute iyo wonsa umwana ufata umuramufata kuboko nyine kukamufata neza kugagera ku hano ku bibero bye ukundi kuboko kugafata ibere ndetse ndashaka kubikora gufata ibere uramutamika ikiziga cyose cy'umukara niho amashereka imiyoboro yose umwana kurura ukumva kandi ibere ni ngombwa ko umwosa kugeza ari humuje ntabwo ari kumushyiraho iminota ibiri ukureho ngo umuhirindi kuko ibigize amashereka byose ntaba byonje ntabwo aba abifasha yewe ndabona umusore nayo yo nkara mwose mwose ndebe kubishowe mujyana nuko mufata gutya yego ubundi kamuhereza ibe kamuhereza ibe n'ese kutarimo muga yaramaze ko nka umuntu ashobora kumuha amashereka menshi akamugiraho ikibazo ariko urabyumvise azi ko ntuyo nk'uyu musore arigiyeho none wasi byiza niyo mpamvu nako kameze neza nawe washimye uruhembo ma reka umugabo wanjye wanyitaye none se mama ki rame ya gahunda nakuganirizaga yo kuboneza urubyaro waba warayubahirije umujyanama nawe nase mujyana umuntu aboneza urubyaro atarabonera umwana ntabyo wari uzi oya none se tuje umva ababyeyi bavuga ngo yewe ngo nenya kiriri ngo nahisamiye ku kiriri buryo uzi impamvu aba yarasamye atarabonera umwana ubu rero nawe nturamubonera nasemoga birashoboka ko wasama utarabonera umwana cyane biroroshye cyane kuko uzi ko rero n'abakobwa basama batarajya mu mihango Pengeye n'ubwa mbere mbyumvise pe oya bibaho rero kuko ngubu ushobora kugumya gutyo utegereje kuzamara no kuzabonera aho ugashiduka inda iri konka ehe warasamye uwungura cyategereje imihango aho ugashiduka inda iri konka none rero numva kugira ngo agasore koko kumeze kanamere neza sundi wifuza kuba mukurikiza afite imyaka ingahe nzamukurikiza afite nk'imyaka ine gutyo te wumva none se mu myaka ine warindira ngo uzabonera umwana niho wajya kubona ni ukwibeshya cyane ahubwo rero nimba wumva uri tayari kugira ngo utangire ntiwarindira imihango ntabwo bivamo uzaze ejo ngo uhe agatransferi oya ntabwo nahitanze ejo ntabanje kubiganirizaho umugabo wanjye ahubwo ndaza kubanza muganirize igisubizo ari bumpereze ndaza guhamagara kuri telefone nkubwire ariko ujye ugerageza kwirwanaho kuko umugore utaboneje urubyaro akenshi abana niwe bavuna uri kumva gutwitira kuri uyu guhera indahekana kubitaho kwita ku mugabo ingaruka nyinshi niwe zibaho niyo mpamvu rero mu biganiro muza kugirana naho ubwawe ugomba kwihagararaho umwumvisha ko ugomba guhita muboneza urubyaro umugabo wanjye turumvikana kandi iyo bamubwiye ikintu nyine aracyumva nta kintu nakora ntabanje kumugisha inama yego rero gahunda nimumara kuganira neza uzaze ngo agatransfer ujye kwa muganga kuko muganga niwe wenyine ugutangiza uburyo mushoboye kumvikanaho bitewe n'uko ubuzima bwawe bumeze kuko baranagupima ibizamini byose kugira ngo urebe uburyo bukuboneye sibyo ikindi kandi ubwo nibiba ngombwa natwe tuzakomerezaho urakoze cyane rero yego nawe urakoze saho ndabona agahungu kawe muhuze
Abajyanama muba mufite akazi kenshi muri kuza wihuta. Yego ngiye no gusura kwa Martine naho. Sawa mugende neza. Murakoze mujye mukomeza muze mudusore. Mukankusi. Ariko inyota nawe birakurembeje. Ako siga kundi bito ngende ibintu bitangira mu gifunike. Ngende. Reka burandi kugenda nisubiraho. Bora nageze. Nisubiraho no kureka inzoga. Eh bora nusaza nkoresheje ari amabara yose mugora kanta. Abana nabo bakamvuma. Urabona ko ndi ku mwana mwiza. Ako namubwiye urukabye kugura ari utari kandi kwamuse ntare. Nagiye niyo mpamvu mba nakuguriye akabyeriga. Ngiye mugiye bazami n'ibyimbyanda. Ariko nawe uranguye ibicupa byose. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Abwo bahita bakuntwara nicyo kibazo. Ari narahonye ndeke inzoga. Ero we we. Inzoga ngomba kwishyira. Nje gusanza haguruka utsose. Uyu muri kumwe se nini? Ngwaho kagire gute. Komera komera. Ngwaho kagire gute. Si umugore wa mufanye none. Umva mada. Baje kugire bihanangiriza n'umuntu n'umwe. Sinkaje nsese ngo mutoragure. Urukumva neza. Uyu mugore we discipline amukuye. Ehehehe itonde. Todo tanchi ngaho nari ntagushinga hejo si nde wowe nakubwiye ngo singaje nsesa ngo mutoragure kigore kitanabyara gusumwa batanze umvuje unyitonda hanyuma ndavunze ugabanyaje ugabanyaje nge nakubwiye ngo uje unyitonda kuko uwo mukoresheje urinde kugira ngo batanze wundi wowe uranze urumva ndakumenya iki wowe nitwa mukambuzi mukamatiyasi ubu singaye ni kuri ninye ya ntibine nkawe kugira ngo ntabya nawe kagore katabyara gusa kaza kirirwa kanyisimba kuruza araho kureye nawe ubwo so urebye ubona araho nge nahurira nawe nakubwiye ko ndi mama ndee ibyo bya mama ndee byo ntago bindeba ntago kera kubimenya yewe bagara katabyara iki uri mama ndee kagore ahubwo nonge kuba no tugura toki nge nahita mu cyari kare wakora wa mugore we bona barara